Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe turasuhuje mwese abakurikiye Kwizera Yesu TV kandi tubasaba imigisha iva ku Mana Imana ibishimire kandi Imana ibagirire neza abari mu bihe byiza mukoze bagirire ibihe byiza hanyuma kandi abari guca mu minsi igoranye Imana ibabere igisubizo Imana ibakomeze kandi abarwaye Imana ibakize mu izina rya Yesu tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana kandi tugiye kugira ibihe byiza turabasaba turagusabye ngo ube hafi gukurikirana ijambo ry'Imana Imana iduhaye kukugezaho muri uyu mwanya dusabe ukoze Imana senge Imana turagushimye umwanya mwiza utugejejemo uyu ni umwanya w'agaciro uyu ni umwanya twubaha umwanya wo kumva ijambo ryawe ni umwanya mwiza kubera ko ijambo ryawe ni ryiza ijambo ryawe ni ryiza ijambo ryawe riradufasha ijambo ryawe turarikeneye turagushima rero ko utwemereye kuryumva ndetse no kurisangiza bene data ninyize Imana kugira ngo ijambo abari wowe uvuga twebwe tukubera ibikoresho ubundi ubwire ubwoko bwacu ushaka kukubwira Imana kandi ijambo ryawe nituryumva turyumvire twe kumera nk'abumva gusa bakarikira ahubwo turyumvire dushyire mu bikorwa icyo ridusaba urakoze rero ku bw'ibyiza byose watugeneye Imana urakoze kuturinda urakoze kubarinze bene data reka twese rero uyu mwanya utwinjizemo imitima yacu iturize imbere yawe mwami twumve ubushake bwawe urakoze rero twebwe duciye bugufi ubundi cyubahiro cyose kibi cyawe mwami byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 urakoze cyane gusenga amen tugiye kuganira ku ijambo rikomeye cyane ni ijambo Imana duhaye yadushyize ku mutima kugira ngo tukugezeho cyane cyane urebyirishwa kuba rikora cyane ku bakozi b'Imana ariko tugiye kubisobanura ku buryo umwuka w'Imana ashobora no gusobanura ibirenze ibyo tuvuga n'undi wese uryumva rikaba byamufasha rikamwigisha hariho igihe iyi si turimo n'abantu turi kumwe cyangwa se n'ubuzima ducamo hari igihe ubona umuntu adasobanutse ubundi abasobanutse ariko abantu bakabona bakamubona nk'udasobanutse ndetse bakaba bakwibaza niba kuko hari icyo yabashoboye tugiye kubona ingero nk'eshatu mu ijambo ry'Imana ingero zitwereka yuko iyo bibaye ngombwa Imana ishingira umuntu igiti sinzi ko mvuga nenda abantu benshi bawuzi Imana igiye gukora icyemeza abantu mwene data mukozi w'Imana ndi gusaba Imana kugira ngo Imana igukore icyemeza abantu kuri umukozi wayo Imana ikwemeza abantu ntibituviremo yenda kwemera no kwirata ariko igihe bibaye ngombwa Imana igiye gukora ikintu gituma abantu bamenya ko ari yo yagutumye Imana ikora ikintu cyemeza abantu uriwe reka rero ngusabe usome aho twateguye muri mariko hasoma nyuma usome aho handi noneho twumve dushingiye ku ijambo ry'Imana dushingiye no ku ngero tugiye kubona turebe ko Imana kuko hari igihe nako ntabwo ari Imana ijya ishingira umuntu igiti cyangwa se Imana ijya ikora ikintu kituma abantu baha agaciro uwo yatumye
Nshobora gusoma hambere. Reka dusome mu bambi ba mbere igice cya 18 dusome umurongo waho wa 36. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo nuko agejeje igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati, Uwiteka Mana ya Aburahamu na Isaka na Isiraheli, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana mu Bisiraheli, kandi ko ndi umugaragu wawe nkaba nkoze ibyo byose kubw'ijambo ryawe. Amen. Amen. Ntabwo twibwinjije cyane muri iri jambo, ariko hariho amakipe abiri y'abantu. Hariho abahanuzi ba Bayali, hakaba n'umuhanuzi w'Imana witwa Eliya. Noneho bombi bakoze ibintu byerekana uwo batumye uwo ari we n'ubushobozi afite uko bungana. Uyu muhanuzi w'Imana, uyu mukozi w'Imana Eliya, we mbere yuko akora icyo agomba gukora yabanje abwira abantu ngo bategure imitima yabo, barebe Imana, barebe uwamutumye uwo ari we n'ubushobozi afite, kandi ashingiye ku byo ababwiye bigiye gukorwa, cyangwa se ashingiye kuko abona ibintu bigiye kugenda, aba abwira abantu ati, mbese yabwiye Imana ngo Imana ikore ku buryo uwo munsi abantu bose bamenya ko hariho Imana, kandi ko iyo Mana ari Imana ya Eliya. Yego. N'abandi bose nyine bemeye Imana, birumvikana. Imana ikora igitangaza kuko ishingiye ku ijambo Eliya umuhanuzi avuze. Imana imanura umuriro uva mu ijuru araza utwika cya gicaniro imbere y'abo bahanuzi ba Bayali. Abantu bose bamenya kuko ko Eliya afite Imana. Amen. Imana yamushingiye igiti, Imana ya yerekanye uwo ari we, Imana yemeje abantu, Eliya uwo ari we, bituma gushidikanya ku Mana ya Eliya bivaho. Amen. Arano ngo rimwe tubonye abakozi b'Imana dushingiye ku kuri aya magambo, ndasaba Imana ngo igihe bibaye ngombwa Imana ijye ikora ikintu cyemeza abantu ko twatumwe n'Imana. Sibyo ntoza Imana, Imana irabizi kundushane nayo ibikora, ntabwo ari jyewe. Ariko ndigusaba ngo Imana ijye iba hafi yacu, ikore ikintu cyemeza abantu ko yadutumye. Kuko icyo gihe nayo cyane cyane ahubwo yo ihabwa icyubahiro cyayo, kandi none ikubahisha uwo yatumye. Ushobora gusoma n'ahandi. Ahandi ni muri Samweli wa mbere igice cya 17 umurongo wa 45 haranditse ngo Dawidi abwira umufilisitiya ati, wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko ngewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isiraheli wasuzuguye. Nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'Abisiraheli wasuzuguye. Iri jambo ndisoma navuze nti ngende umuntu rwose, ariko Imana hariya ntabwo nshobora gukora igitangaza. Nk'uko Eliya nawe yari yavuze ariya magambo, akavuga ati uyu munsi hamenyekane, uyu munsi hamenyekane ko hariho Imana. Ntawe bitane n'aya magambo ya Dawidi, rero ndavuga ati abwira Goliyati, Goliyati umwanzi w'Imana, Goliyati umwanzi w'Abisirayeli, Goliyati ushaka kwica Dawidi ubwo, Goliyati ushaka kwica uw'Imana yasize ariwe Dawidi ubwo,
Dawidi yavuze amagambo ijambo rikomeye cyane aravuga ati we Goliyati koko unakurebye uko uhagaze akareba icumu ryawe akareba ukuntu ureshya akareba ukuntu byibushye akareba ukuntu waje wabukereye ngo unyice koko wanti ufite ibikoresho byuzuye bihagije arimo amacumu arimo inkota arimo ibyuma bikingira igituza arimo iki waje nteye koko witwaje ibyo bikoresho ibyo birwanisho wabukereye witeguye koko rugamba witeguye no kwica ariko uje nteye nka Goliyati uje nteye nk'utakebwe uje nteye nk'utazi Imana uje ntewe uri Goliyati gusa ngero Dawidi nubwo ndi umusore muto muto nubwo ubona imbere yawe wibwira ko ndi mutoya ariko nje nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana yo mu ijuru Imana nyiringabo ya mana watukaga ya mana wasuzuguye ariyo mana nyakuri yo mu ijuru ngeje guteye mu izina ry'iyo mana urumva umuntu atari gutsinda yari gutsinda rwose kuko hari amagambo mujye mwatura amagambo atabura gutuma Imana igira icyo ikora mujye mwatura amagambo byanze bikunze Imana igomba kugira ikintu iyakoraho bitewe n'uko akoze ku cyubahiro cyayo kandi akoze mu kugira ngo agaragaze gukomera kw'Imana ntimukajye mubikorera namushaka kwigana bijye biva mu mutima nyine uvuga ijambo ryereka Imana ko uyiserukiye aho ngaho yego umuntu umwigishije ngo Imana yigeze kuvuga ko ari umukene ari inkene ko ikeneye abantu bayiserukira muri iyi si Imana ikeneye kuba ukuboko kwayo kuko yo ntiyazana ukuboko kwayo ngo igire ibyo ikora gutya ishatse yabikora ariko si ko ikora ngo twashira ntabwo Imana ishobora kuza ngo tuyibone tubeho Imana ikeneye abantu bayibera ijisho Imana ikeneye abantu bayibera amaguru Imana ikeneye abantu bayibera amatwi bakumva ibyo bayivuga Imana ikeneye Imana iragukeneye Imana yagira nkeneye aho Dawidi yaje nawe akenewe n'Imana kugira ngo yicure ya mwanzi w'Imana mu by'ukuri Imana yari ikeneye nyine Dawidi kugira ngo Dawidi yice umwanzi w'Imana ari we Goliyati Dawidi avuga amagambo akomeye cyane abwira umwanzi w'Imana ati wowe unteye nk'utakebwe unteye uvuye mu bwami bw'umwijima unteye uri umukozi wa satani ariko ngiye nguteye mu izina ry'Imana yo mu ijuru Imana nyiringabo Imana ya Isirayeli ya yindi wiri butuka ntabwo Imana itari gukora ikitangaza aho ngaho niko byagenze koko ikitazunguza ibuye umuhumetso arazunguza yohereza ibuye rigenda rikocora mu gahanga ka Goliyati Goliyati yikubita hasi mwumva iyo ntwaro nyine intwaro imeze gutyo ni Imana mu by'ukuri yayirwanya kubera ko amagambo Dawidi yavuze ni amagambo akomeye kuko yavuze ngo ngiye nkuteye mu izina ry'Imana ni nko kuvuga ngo urabona hari nk'igihe bo haba habaye nk'amanama akomeye wenda tuvuge nk'umukuru w'igihugu ntabashe kujyayo ariko akohereza umuntu mu izina rye ni ukuvuga ngo ababona uwo muntu mu by'ukuri nubwo ari we bari kubona ariko ari mu izina ry'uwamutumye buriya rero Dawidi nawe yavuze amagambo akomeye cyane yateye mu izina ry'Uwiteka n'Uwiteka mu by'ukuri wishe Goliyati kuko Dawidi yarahagaze mu izina ry'Uwiteka Imana yishe Goliyati ikoresheje Dawidi nawe akoresheje ibuye
ikindi kirekana ko Imana nyine yagomba kumushyigikira byanze bikunze niba koko nkuko yabivuze ati nje mu izina ry'Uwiteka Imana nubwo ko David yaramuka atsinzwe kandi yaje mu izina ry'Uwiteka Imana Imana niyo yari kuba itsinzwe kandi Imana nta gitsinzwe urumva hari amagambo tugomba kujya twatura tugatsinda byanze bikunze hari amagambo y'ubutsinzi akwiye kuba mu kanwa kacu amagambo atuma dutsinda byanze bikunze kuko tuje mu izina ry'Uwiteka Imana nyiringabo ahandi badusomera ni muri Mariko ibice birumongo bakera kwiza 11 Mariko kabiri duhe ku murongo wa 9 tugeze ku murongo wa 11 haranditse ngo icyoroshye ni ikihe ni ukubwira iki kirema nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa ari ukubwira ikirema nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa ari ukumubwira nti byuka wikorere ingobyi yawe utahe ariko nimumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikorera ingobyi yawe utahe amen amen rona hari habaye impaka hano mu mitima y'aba yabanditsi n'abafarisayo hano bavuga bati kuki Yesu yigeranije akavuga ko abari umuntu ibyaha buda washe aho hawe nande mbese babonaga Yesu ari umuntu usanzwe umeze nkabo bati ni gute umuntu nkatwe yatinyuka kuvuga ngo ibyaha byawe burabibabariwe ubwo basha buhawe nande kuki yigeranije n'Imana kuki isumbukuruje kuki hayi titre adafite kuki avuze ibintu biri mu bushobozi butari ubwe Yesu yabayabonye mu mitima yabo uko bimeze ibyo izo mpaka ziri mu mitima yabo Yesu avuga ati ese icyoroshye ni ikihe urumva hano harimo ibintu bibiri yari yamaze kuvuga ko ababariye ikirema ibyaha iriya bivuze rwose ibyo ngibyo ari nacyo cyabateye ibibazo n'umujinya rwose bumva ntibashobora kwihangana icyo kintu avuze noneho Yesu avuga ati umva rero abantu ndabona bampinze ababwira ati ese noneho icyoroshye ni ikihe navuze ko mubabariye ibyaha murapinga ati noneho rero ngiye gukora ikintu hano noneho sasa kitari icyo ngicyo navuze ko mubabariye ibyaha murajujura noneho ngiye gukora ikintu noneho mumbwire icyoroshye ari ikihe icyoroshye ni iki abwira ati sha ati haguruka haguruka rwose ikirema cyari kimaze imyaka myinshi bari bakizanye mu ngobyi kitabasha kweguka ari ikirema gine cya kindi kihora kiryamye ese ko muvuga ngo kuba bariye ibyaha ngo nigereranije noneho ko ikirema ndagihagurukije muri ubu cyose ari ikihe kuba navuze rya jambo mukaba mwaripinze noneho reka sasa noneho reka mpagurutse ikirema noneho ndebe ikindi muri buvuge kuko muri mwe nta babibasha reka rero ko n'ikindi kintu noneho kindi ati shati haguruka sha ikirema kirahaguruka none se ubwo urumva Yesu atarabemeje nuvuga ngo hari igihe abantu bagusuzugura abakozi b'Imana bashingiye yenda ku byo batabashije kubasha gusobanukirwa ariko noneho Imana igasobanura ibintu mwari mwamupinze ko bimeze kuriya noneho sasa reka mukoresha ikindi noneho kiri frapa cyane muza kubona ko kiremereye imbere y'amaso yanyu kuko ubundi gikomeye buriya ni ukubabarira ibyaha ariko kubera ko ari ibintu by'umwuka ibyo ntibari kubyumva niyo mpamvu navuga ati reka noneho ibyo mu mwuka ndabona mutabyumva noneho sasa reka mukoresha noneho icyo mubona n'amaso yanyu ikirema gihaguruke mureba Yesu abanza arabategura imitima yabo arababwira ati noneho se icyoroshye ni iki ari ukubwira umuntu mubabariye ibyaha no kubwira ikirema nti haguruka muri ubu cyoroshye ari ikihe
Ibone hose Yesu akabwiye ati mu byukuri mwebwe murabona uko hari ibyaha hari ariko cyoroshye none ko kuri kindi sasa reka none mpagurutse kirema none ho muze kumbira cyoroshye ari ikihe muri ibyo byombi kubera ko urumva na abantu kandi mu byukuri yarebaga imitekerereze yabo no kuvuga ngo kubwira umuntu ngo umubabari ibyaha imbere y'abantu ntabwo bifatika ntabwo haravuze bati se ibiriya se nundi yabivuga n'amagambo nta n'icyemeza ko yabariwe avuze ibintu mu byukuri bitari ibye yarisumbukuruje kubera ko ikintu cyo kuvuga ngo ubabariwe ibyaha ntabwo ari ikintu gifatika cyangwa kigaragarira amaso byose noneho rero kuko nyine yarabazi kandi yabonaga aravuga ati noneho reka nkore icyo babona n'amaso yabo kubera ko iki kimuga barakizi igihe kimaranye ubumuga barabizi noneho reka gihagurukire imbere yabo noneho nibwo bari bwemere kubera ko no kuvuga ngo bemera babonye ibindi byo kubabwira byo ntacyo bumva bemera babonye ni ukuvuga ngo iyo yatuburaga imigati bakarya baremeraga bataho rwose twabibonye ko aratugaburiye turahaze turanezerewe ariko nawe yabigisha amagambo y'ubwenge yababwira iby'umwuka w'umugani ugasanga ntacyo bari kumvamo yababwira aho yaturutse na misiyo yamuzanye reka ntacyo bashaka kumva ariko yakora ibifatika kubagaburira guhumura impumyi guhagurutsa ibema ibyo bakabibona yazura Lazaro bakabibona ni ukuvuga ngo barebaga ibifatika gusa no muri iyo ariko ni nk'uko wa mugani ni ukuvuga ngo abantu bareba ku bifatika gusa bareba ku bifatika bareba ku bigaragara bareba ku bitangaza ariko ibijyanye n'ijambo ry'ukuri rifite ubuzima ugasanga abantu bamwe ntabwo bashaka kubiha agaciro yego Yesu yavuze ijambo rikomeye cyane icyoroshye ni iki ari ukubwira umuntu ngo ntuhabarire ibyaha no kumubwira ngo haguruka ugende mu by'ukuri ari nk'umuntu yenda wundi ushobora no kubivuga muri aya magambo ariko uri umuntu turuti igikomeye ni ikihe ariko kubabarira umuntu ibyaha no guhagurutsa ikirema igikomeye ni ikihe ubundi igikomeye ni ukubabarirwa ibyaha mu buryo bw'umwuka ariko mu buryo bw'ariya abantu bafunze umwuka bari abantu bameze kuriya igikomeye kuri bo kubera kubona ikirema kibahagurukanye rwose kuri bo rwose urumva ko mu by'ukuri imana nyine mu izina rya Yesu yakoze ikintu cyemeza abantu ko Yesu ari imana kuko nta wundi wahagurutse ikirema kuriya ntawe ibyo umwuka ntibabyumvaga ariko ahagurukije ikirema baremeye gusa nyine kubera ko imitima yabo ari inangiye hariya hepfo iyo usomye amagambo akurikiyeho hariya hepfo baravuga ngo nuko mbese ikirema ngo arabyuka yikora ingobyi ye uwo mwanya asohokera imbere yabo ngo nuko bose baratangara umva nawe ngo bahimbaza imana baravuga bati bene ibi ntabwo twigeze kubibona nawe umva nuvuga ngo icyo batahanye nuko batangaye aho kugira ngo bavuge ko noneho mbese bemere ko Yesu koko adasanzwe ategereranije barimukuyeho nabyo ni ukuvuga ngo nubundi ngo baratangaye ahubwo ngo baravuga bati bene ibi ntabwo twigeze kubibona urumva n'ubundi Yesu ntagarutsemo mu kwemera kwabo no kuba bahinduka mu mitima ntacyo turimo kubona ahangaha byarangiye ari uko batangaye ahubwo gusa bavuga ko ibintu babonye batigeze babibona ikindi gihe mbese mu by'ukuri ni ukuminimiza Yesu n'ubundi bavuye aho batamwemeye ibintu kuko tutigeze tubona ahubwo bati ibintu bikozwe na Yesu burya Yesu koko twajyaga dukerensa ni imana mbese nta kintu kigaragaza ko n'ubundi hari imyumvire muri bo yahindutse ngo habayeho gutangara ahubwo banavuga gusa ko habaye ibintu batigeze kubona ibyo ni ijambo n'ubundi rigaragaza ko n'ubundi Yesu ntacyo bahindutseho
ku myumvire kuri Yesu. Byerekana ko nyine abantu kubemeza biragoye, ariko ibyo byose nubwo batavuze ko bamwemeye babonye Imana yarabemeje. Yego. Yababeretse ko umuntu bari kumwe adasanzwe atari umuntu usanzwe, mu byukuri abafite amaso y'umwuka babonye ko barabonye ko Yesu ari Imana. Kandi abantu ko nabo batavuze ko Yesu ari Imana, ariko hari ikintu batahanye nabo tumva tubonye ibintu tutigeze tubona ikindi gihe neza byarikoze. Ngo bene ibi aho ukavuze ngo bene uyu umeze gutya ntago twize tumubona kuri iyi si ngo bene ibi donc uvuga ngo bineze kuvuga Yesu n'ubundi hari ukuntu abantu bateye mbo hari ukuntu abantu bateye nyine nk'uko mu by'ukuri babonye ko barabonye ko ari Yesu bikoze ariko ntibamuha agaciro n'ubundi kuba abakozi b'Imana bahagarariye Imana kuba bakora umurimo w'Imana mu by'ukuri abantu barabibona ariko ntibashaka kubiha agaciro ntibashaka kubyemeza ntabo hari n'abafashwa n'ijambo ry'Imana banarikunda ariko mu by'ukuri abakozi b'Imana bayigabura ugasanga nta agaciro bahawe muri sosiyete abantu barabafata uko bishakiye barabona ko nta kintu kirenze bafite n'abantu basanzwe n'abantu nk'abandi ndetse bamwe ahubwo bakaba bakuriraho banabasuzugura bamwe bakaba banabyuriraho mbese bafata uko bishakiye cyane ko reka nkubwire n'ikindi hari n'abantu baprofita ko abantu bakijijwe umuntu arakijijwe nta kibi yakora n'icyose ahubwo bakahahera bamuhemukira bamusuzugura bamukoresha ibyo bashatse umuntu wese akumva agufiteho ijambo umuntu wese akumva yagutegeka ibyo ashaka kubera ko ntashaka kurokonesa mu by'ukuri agaciro kawe nubwo akazi ariko ntashaka kukemera ahubwo arumva yagutesha agaciro nko mu bantu yakugira ko ntacyo uvuze nuko nk'uko abantu bameze ari nabyo nyine hariya beretse Yesu batangariye ibibaye nibyo koko ikirema kirahagurutse kiragenze kitagenda ari byose babonye ibitangaza baratangaye byose ariko ubikoze ntiwamuvugaho bashaka kumuvugaho habaye tubonye ibintu mbene ibi ngibi yego ntabwo twize tubibona ahubwo ati uyu muntu nk'uyu nubwo mbere tubonye umuntu ukora ibintu nk'ibi bineze kuvuga kuri Yesu ahubwo bavuga ibyo babonye ko habaye ibintu bidasanzwe bagenda batangaye gusa ariko kubera ko bamwishyizemo ntibanamukomeza ngo bavuge ati mvaye burya Yesu koko ntabwo asanzwe cyangwa se bavuge ati ariko wa mugani twari turimo twibaza ku kibazo cyo kubabarira ibyaha none aho bakoze ibi ngibi no kubabarira ibyaha rero birashoboka ngo badisikite na oya njye ntabwo nshaka kukivugaho rwose hari n'isomo nshaka kuvugaho twavana muri ibi bintu iyo usomye amagambo akurikiraho usanga ko Yesu yagiye gutoranya uriya witwa Lewi w'umukoresha w'ikoro urabona ko Yesu yakomeje umurimo yabonye ko nta kintu babwiye ibyo akoze ahubwo akomeza gahunda y'umurimo yamuzanye abakozi b'Imana rero mushobora kutemerwa ariko mukomeze umurimo w'Imana na Yesu niko byagenze hano kandi banze kumwemera ahagurukije n'ikiremo ntibamuvugaho nta comment kuri we ngo tubonye ibintu bidasanzwe gusa bari kugenda bameze ngo batangaye gusa Yesu abona ko n'ubundi bagiye batamwemeye ariko akomeza umurimo bene data abakozi b'Imana mukomeze umurimo w'Imana nubwo mutakwemerwa ariko Imana izajya kuri ibyemeza abantu ariko nubwo batabemera mukomeze mukore umurimo w'Imana ariko icyo twabameza cyo ni uko Imana itazabura gukora ibintu byemeza abantu ko muri abakozi b'Imana kugira ngo yiheshe icyubahiro izajya ibikora rwose ariko nubona abantu batakwemeye ntibizakuze gukomeza umurimo w'Imana ntibizakuze kuguma mu muhamagaro wawe ukomeze gahunda ufite z'umurimo w'Imana utitaye ko abantu batakwemeye na Yesu ntibamwemeye kandi Yesu yavuze tese umugaragu yaruta shebuja niba bataranyemeye namwe ntibazabemera mukomeze umurimo w'Imana gusa iri jambo ry'uwo munsi icyo rigamije ni uko Imana
iyo bibaye ngombwa ikora ikintu cyemeza abantu ko hamagawe n'Imana. Ariko nkuko byageze kuri Yesu, abantu ngo bagiye batangaye nta comment bamuvuzeho, kandi ari ukozi ibitangaza nyine babonye, ahubwo babusa ko babonye ibintu batigeze babona barigendera. Nta comment kuri Yesu bashyizeho. Ariko Yesu nawe yikomereza gahunda z'umurimo wamuzanye. Ubwo rero ibanga ni ugukomeza umurimo w'Imana, ibanga ni ukuguma mu muhamagaro tugakora umurimo w'Imana nk'uko ugomba gukorwa rwose, tugashyiramo na kete n'imbaraga nyinshi. Hanyuma ibanga tuvanye muri iri jambo ry'uyu munsi tunatahanye ni uko Imana itazabura gukora ikintu cyemeza abantu ko ari yo guhamagaye, ari yo gushyize mu nshingano ufite uyu munsi. Reka mvuge mbo mwavuze ku bakozi b'Imana kandi kuko anagani ko bishabwanije, ariko reka mvuge noneho kubakijwe muri rusange abasenga Imana by'ukuri, abasenga Imana by'ukuri abakire Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, abana b'Imana natwe nyine tujye duhura n'izo ngorane. Mu by'ukuri urasenga, urakijijwe, wemera Imana, ijambo ry'Imana uraryubaha, ariko mu by'ukuri ugasanga abantu basa nkaho batakwemera. Ugasenga uko ushoboye, ariko ugasanga abantu barasa nkaho babona ko ibyo ukora bidafata. Ariko nk'uko umukozi w'Imana nyine yabivugaga, ibyo ntabwo byagombye kubaca intege. Uvuge ngo ndasenga ariko bakamvuga nabi, ndasenga ariko bakampinga, ndasenga ariko ugasanga mu by'ukuri kuba njya gusenga, kuba ndi muri iyi nzira y'agakiza, abantu nta gaciro babiha, bafata nk'aho mu by'ukuri ibyo ndimo nta n'agaciro bafite n'ibyo byose. Ahangaha nibyo badushishikaje bavuga ati wicogora, wicogora. Ikindi nanone ni uko byanze bikunze umunsi umwe Imana izakora ikintu kigaragaza ko wasenze, ko ari yo wasenze, ko ari yo ukurikiye, ko ari yo ukurikiye. Ubwo rero bana b'Imana mugume mu gakiza uko byamera kose, amasengesho dusenga ntabwo agwa hasi, oya, isengesho ryose Imana iraryumva, kandi igihe kigeze Imana irasubiza. Imana irasubiza, abantu bakabona ko mu by'ukuri ya mana wasenze, ya mana wakurikiye, byanze bikunze igihe kiragera ikabigaragaza, igakora ikintu kivuga ko mu by'ukuri inzira urimo ari yo. Nibyo. Ya nkuko nyine bana bivuze mu kanya, abakozi b'Imana ntabwo ari abapastori gusa cyangwa se ababishopu cyangwa se abapotre. Umuntu wese ukijijwe ni umukozi w'Imana, kuko Yesu ajya gusubira mu ijuru yaravuze ngo nuko mugende. Yego. Ntabwo yavuze ngo hagende abapastori cyangwa se ababishopu, abapotre. Nuba ngo iyo umaze gukizwa otomatikoma ubaye umukozi w'Imana, hari iby'Imana iri gutegerejeho. Nuko mugende mubwiriza abantu bo mu mahanga yose abigishwa. Nuko mugende, ireba umuntu wese ukijijwe, niba ukijijwe aho uri hose kora umurimo w'Imana, bwira abantu Yesu. Yesu muvuge uri umukozi w'Imana, umuntu wese ukijijwe wakiriye Yesu mu bugingo bwe, wamaze kwizera Yesu kuko umwami n'umukiza, uwo muntu wese ni umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana mukuru, umurimo w'Imana. Kandi nubona uri kurwanwa mu murimo w'Imana, kizakubera ikimenyetso cy'uko urimo ahubwo. Umurimo w'Imana tuwukora turwanwa, umurimo w'Imana tuwukora mu ntambara. Ntabwo ushobora gukora umurimo w'Imana utuje hatari ibikurwanya, kuko nawe urwanya imbaraga z'umwijima. Nuvuga ngo kurwanywa mu murimo w'Imana nta gitangaza kirimo, aho niba umukozi w'Imana ukaba utarwanywa, ukabona nta ntambara ufite mu murimo w'Imana, harimo ikibazo. Kuko tugomba kurwanywa, siko tubihamagara, ariko niko byubatse. Nk'uko Yesu bamurwanije, natwe bazaturwanya. Nk'uko Yesu batamwemeye, natwe ntibazatwemera. Nk'uko Yesu bamwanze, natwe bazatwanga. Nk'uko Yesu bamujyanye mu bibazo bitandukanye, natwe bazatujyanamo. Ni ukuvuga ngo icyo tugomba gukora twebwe ni ugushikama mu murimo w'Imana, kandi tukaba twiteguye guhangana
ni imbaraga zose z'umwijima zibasha kuturwanya kuko zizabaho niko byubatse ariko umukozi w'Imana nyakuri agomba kuba yiteguye gukora umurimo w'Imana no guhangana n'ibyamurwanya aho byavariho hose kandi akabirwanya mu izina rya Yesu so kubirwanya duhemukira abantu so kubirwanya twihimura ku bantu so kubirwanya dushotora abantu ahubwo no kubirwana mu buryo bibiliya ibisobanuramo Yesu yarigishije abango nuko mukunde abanzi banyu iyo ni intambara ikomeye ukunda umwanzi wawe ngo nuko mugire neza ababangiriza umusabire umugisha abavuma ibyo bintu byose ni intambara nyine nuko kwirwanwa gukunda abanzi wawe kugira neza abantu bakwangiriza bakurwanya ibyo byose ni ukurwana nyine ni ukuturwana kwihangana mu bigeragezo kwihangana abatubangamiye ahubwo tukanabakunda ahubwo ibyo byose ni ibyerekana ko tuba turi ku rugamba kandi tugakomeza gukora umurimo w'Imana bimeze gutyo abakozi b'Imana rero mukomeze mushikame mu murimo w'Imana rwose mukomere mushikame kandi icyo dushingiyeho kuri ijambo ry'uyu munsi ni uko Imana itazabura gukora ikintu mu buzima bwawe cyemeza abantu ko ariyo yagutoranije ikaguha ishyira mu nshingano urimo uyu munsi nibyo iyo umuntu amaze gukizwa haba hari imirimo myiza agomba gukora iyo mirimo myiza rero tuyikore tubikunze kuko mu gukora imirimo myiza na byo burya habamo urugamba hari igihe ubikora nyine abantu batabyemera bavuga urigaragazwa iki ariko ibyo byose nyine ijambo ry'umunsi riravuga ngo tubigumemo kandi tubikore neza byanze bikunze Imana dukorera izaduhamiriza izigaragaza bene data rero Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushimye ijambo ryiza utubwiye ni ijambo ry'inkomezi ni ijambo rikomeye ritwereka ko tugomba kugukorera tugomba kugukurikira tutitaye kubicantege tutitaye kubicantege tutitaye kubituvuga nabi cyangwa se kubatatwemera cyangwa se ku bintu byose biturwanya ibyo ntabwo tugomba kubiha agaciro kuko uwaduhamagaye arakomeye kandi ijambo ryiza nuko igihe iyo kigeze Imana iraseruka ikemeza abakozi bayo n'abatabemeraga bakabemera ikerekana ko bahagaze mu mwanya wayo kandi bari gukora ubushake bwayo urakoze rero kubwira ijambo reka umwuka wera ariherekeze arishoresha imizi mu mitima ya benshi bazaryumva bazafata ingamba zo kukubaha akaramata Mana zo kugukorera bivuye inyuma naho abantu batabemera ariko bagume mu muhamagaro abakozi bawe Mana kuko tuzi ko umunsi umwe uzajya wigaragaza ni ukuri ugakora imirimo n'ibitangaza abantu bakabona ko kugukurikira ari byiza ari byiza ko uri Imana ishobora byose urakoze rero ngaho komeza kwihesha icyubahiro ku isi hose byose tubisabye mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sifu